Nkatangiye. Ayayaya, ibyanwa byanjye byarandembeje birangira birangira uno munsi, ariko ni njye nabyo ngomba kubyogosha. Urukero rwanjye, imashini yanjye narabonye ngo imashini ngo zisigaye zihenda. Kuko ndeba bitari kuryara, kanze mpamagara igikobwa cyane. Ariko ni gute nikorera ino mirimo mfite igikobwa cyane? Niko Kamariza, Kamariza. Ariko iki gisaza kiba kinyabiriza ikira. Kamariza we! Yego, ndakumva. Vayo enda hano, icyo enda hano nkwereke. Ubwanwa bwanjye bwandembeje, akira mfasha. Usabye ibintu byawe ndabibasha. Hata aho biri kujya nkubira aho ngaho, nyogoshaho utyo ye utyo. Ese ibintu byawe byakunaniye? Byari byananiye, ntabwo mba nirebega, nabuze miriwari utyo aho ndi kuhabona aho utyo utyo. Icyo ntabwo kiri kubikora neza. Akira cyangwa utize runo rugero nirwo ruhiraho neza. Ndumva icyaha kiri kumbabaza. Aho ku musaya, yego, utyo utyo utyo, ndi kubibona utyo. Hindura nasha utyo. Ese birangiye? Birarangiye. Uri igikombe cyanjye rero nicyo ngukundira. Ubu ngubu ngiye guhita njya kurya icyayi nubwo nyoko yanaye. Mbese ugiye guca inyuma mama wanjye? Nyoko se ko yanaye sha, umukobwa wanjye yagira ngo nzabigire gute kuko? Ariko niwe wabiteye. Njya bitewe nese kandi ngiye njya kunywa Njya ngiye mu bakobwa ubyaye. Urumva wowe ibyo bintu Yego, utwana niko turyoha, mukobwa wanjye. Mwawe nuko nyine tu ariko utwana niko turyoha. Ubwo uraje, amagambo ya sinayigisha, reka nigire mu Uragiye se? Nagiye. Urahansize? Yego. Nanjye reka ngiye kwirebera icyana cyiza. Urabinkoreye cyane ahubwo nayasha, urabinkoreye cyane nawe. Ngiye kujya kwirebera icyana cyane nubwo nyoko yanaye, ariko ngo ndi umusinzi. Kirebe gusa uzirinde. Ngo ndi umusinzi no munsi wowe ndazinywa nzihe nyine. Nta munsi ntawe ndi bugukingure nutabanguka. Okay, noneho ari njye nawe ninde warwubatse? Ugomba kunyingurira. Nurenze saa 2 ntabwo ndikingura. Urabuzwa nande? Basanga ntabyaha. Ngaho jyewe murebe. Sha. Kimwe nuko wasanga ari kumwe n'ibindi bisaza nkawe. Ibisaza nkatwe bifite ifaranga byijeje leta faranga, ariko Yeee. Ariko iki cyana ubundi cyabaye icyana kasha we papa cyana. Njye mba ari kwigana n'igikoko. Iki cyana ni icyahe? Igikobwa cyanjye harya cyanansuzuguye ibikoresho byanjye sha. Ubwanwa bwanjye dore bwaranzahaje, nze mbisyangange kwirebera icyana sha. Umva sha, umva sha, igikobwa cyanjye nsange watetse byahiye nubwo nyoko yanaye. Eee, urasanga byahiye. Ntacyo. Ariko Ubikurikira. usigaye amafaranga. Usigaye amafaranga. Cyangwa uranyohereza kuri telefone. Ndayagushyira kuri telefone, wigira ikibazo. Yego. Sawa, cyo reka nigende, ubikurikirane neza fresh. Nutinda urasanga nasi.